We araza gucyura umugore, araza gucyura ihogoza ry'umukobwa. Babanza babashimire ko mwese muhuje kuba mwaje mwambaye inkweto zifunguye, mugaragaza ko amano yanyu atitambitse nka za tangawizi. Babaha amashyi menshi, amashyi menshi cyane, babashimire. Nubwo bimeze gutyo rero, mukarangwa n'ubwo busirimu, bamwe umusatsi uconze hagera pasiparumu zo kwa padiri, turabashimiye. Ariko Imana yatwimye kwibyarira abakwe nk'uko namwe iwanyu Imana yabimye kwibyarira abakazana. Kugira rero ngo turebe uwo tuzashyingira ubutaha, ikizamini Placide yanyuzemo kigiye gutuma yegukana na Delphine, nicyo namwe mugiye gucamo kugira ngo menye n'aho nza kubicaza. Ariko ngenzi uko nguko mbajyana mu byicaro, nyaboneka mwumve irenga rya data ati: "Adelphine baramwigonze mu gitaramo." Reka gahunda ibe gutebuka, gahunda ibe gucunguza ubunyamwete, tubikore tudateba. Ngaho rero uwa mbere witeguye kubazwa naseruke kugira ngo tubone ibyicaro tuza kubaganishamo. Ariko ibibazo byose ngiye kubabaza n'ubundi nabibajije Placide arabitsinda, niyo mpamvu agiye kwegukana mushiki wanjye. Reka mbere kuri uyu nguyu, ngwino. Umuntu ashobora kuba ari umusiribateri, ariko si uraho? Yego, rimwe na rimwe akajya agorwa n'amafaranga yo kwishyura ikote, ariko imbeba ikajya muri ya nzu wakodesheje, igatungiramo umugore n'abana, ikagira hari no kumusakuriza. Imbeba ako gasuzuguro igakura hehe? Iranze. Ati: "Ntabwo nashobora kugisubiza." Icya kabiri, kuki abantu benshi iyo bamaze koga amazi akunda gusigara mu ndobo cyangwa mu basi, bakunda kuyamena ku maguru? Ati: "Nabyo ntabwo nabimenya." Zamukire hariya, ariko nugera ukicara sobuja mugaragiye Placide ataricara, baraza kwitwa abanyagushaka. Ugera ngwino, ngwino, bonereza. Seruka. Umeze neza? Tujye mu buhinzi, cyane ko turi no mu karere gakungahaye ku buhinzi, ari mu cyaro no mu mujyi niyo bakunda guhinga no korora kurusha ahandi. Hanyuma se ubwo urumva Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi yaba yaragiye kumara iki mu mujyi wa Kigali? Nabyo biranze se? Icya kabiri, ubunyobwa bahinga urabuzi? Baraburya se? Barabunywa? Kuki se baburya kandi ari ubunyobwa? Gendere hariya. Ariko nugera naho uretse kwicara guhindura sakwe sakwe. Mfite igiti cyanjye gifite amashami arindwi, ane mazima, abiri yumye na rimwe ryasaze. Iyo ni inka ifite amaguru ane mazima, amahembe abiri yumye n'umurizo wasaze, ubwo byanze. Hanyuma iyo ufunguye telefone ya Nokia hazamo ibiganza bibiri by'abantu bari gusuhuzanya. Ibyo biganza bibiri ni ibya bande? Igendere hariya nawe, byanze. Undi arakaza neza. Ngwino, ngwino, seruka rwose ku butumire. Uyu niwe nasabye Uhoraho, none Uwiteka yampaye icyo namusabye. Iryo jambo riboneka mu kihe gitabo mu bitabo bya Bibiliya? Ko mujya munasoma Bibiliya mw'abana mwe? Aho ni muri Samweli wa mbere. Biranze. Noneho turi mu bukwe i Kana mu Galilaya, yabaye ubukwe bwo Yesu yagaragarijemo igitangaza cya mbere cyo guhindura amazi divayi. Ubwo bukwe bwari ubw'abandi? Ati: "Nabyo biranze." Igendere hariya. Undi arakaza neza. Ngwino, ngwino. Yeee, umeze neza? Batubwira kuzirika imikandara turi mu ndege mu kirere. Iyo ndege yo mu by'ukuri biziritse kuki? Biranze. Hanyuma se wakoze amafaranga ubwa mbere bamuhimbye iki kandi ari wakoze amafaranga ubwa mbere? Ati: "Ntabwo mbizi." Washushanyije ikarita y'isi se we yarahagaze? Nabyo ntabwo mbizi. Ujya wumva Radiyo Rwanda se? Ni uwuhe murenge mu Rwanda utamufuze eshatu? Biranze. Uzajya wumva ikiganiro Kazi ni Kazi, uyu murenge wacu wa Nyabimata utamufuze eshatu. Igende, gendere hariya. Undi arakaza neza. Ngwino. Baguhaye amafaranga 1000, uyagabanya abantu babiri, umwe arushe mugenzi w'100, ubwo umwe yafata angahe, undi agafata angahe? Ati: "Ntabyo nzi." U Rwanda rugizwe n'uturere tungahe? Mu turere 30 tugize u Rwanda, hariyo uturere umunani mu Ntara y'Amajyepfo. Muri utwo turere umunani two mu majyepfo harimo akarere ka Nyaruguru, Ikibeho. Mu by'ukuri wumva akarere ka Nyaruguru kaba karagiye kumara iki mu majyepfo kandi ari aka Nyaruguru? Ati nabyo birananiye. Icya nyuma, ujya kwa muganga akaguha ibinini by'umutwe, akaguha n'amazi ngo bisomeshe bibashe kumanuka neza bigere mu nda. Mu by'ukuri wumva ibinini by'umutwe biba bigiye kumara iki mu nda kandi ari iby'umutwe? Ati nacyo cyananiye, igendere hariya. Hanyuma amashyi menshi cyane kuri Placide. Nyabuneka arakaza neza cyane, umuterutwa cyangwa utumirane cyangwa urarika. Nyuma rero y'ibigugu ije iyo bigwa, nguhaye ipeti rya lieutenant colonel, commandant de brigade de Rukundo. Bamuha amashyi menshi cyane. Maze uyu nguyu we nabonanye igihuru nkagira ngo ni kanyamashyamba. Burya ngo byose biva mu gusenga, kandi mushiki wanjye akunda agakarabo bamuteguriye. Ngo niyo waba uri uwo kwa papa, papa azanye padiri, padiri azana peretesi ya Pasika na Pentekosi, umuporoso wa parido, mu Pentekosi aca ipantaro muri ba Prisila, Purikeriya na Pelagiya, batwara muri parado. Polisi ngo parikuzane permis, ifata provisoire. Ati pandiye pandagare, tujye muri parike kwa procureur. Ngeze kwa procureur bashyiramo pake, wahamagare papa wanangiye prime mbone permis, nkayipoteza nigura panufure na pasiporo, ngo ni paradizo. Basigeze tukiwa muri panderesi, nta pavoma, nta pano, nta pete.